Ewa, no munsi ngomba kujya ku kazi tu, byakwanga byakunda. Mada! Karame. Nzanira imyenda ngende n'inkweto. Banza uzane inkweto. Nakererewe. Yego, nakwakererewe, ahubwo reka ngufashe. Mfasha nihutishe. Mada nyine usange watetse, nanjye reka nihutishe ndebe ko mwageraho, ndebe ko nabona umukati tu dutegura n'ibya abana bacu ejo bazarya. Uze kandi wibuka ko tuzajya kwipimisha, dore inda igiye kurenga igihe. Oya, tuzajya wigira ikibazo. Sawa. Mbese mwana waramutse ute? Ahubwo wowe umeze ute? Njye se bya neza byahe byo kajya kubu ngubu umugore tugiye kujya ku gipimo. Wateye inda nyine ubwo ngubwo utegura n'agakoma. Wahora n'iki? Wahora n'iki? Ku kazi. Tugende mwana. Siko uhagaze noneho bigenze bite? Mwana njye ntabwo ngiye ku kazi mwana, ahubwo genda. Reka. Njye dore kiriya cyana mwana kigomba kungwiramo. Icyana se gisimbura akazi. Genda sha. Wambwiraga ngo wateye inda. Genda se uranzamuteka ngo genda mwana araca. Sister ngo abafite ibihiye baginywe. Uyu ntashaka kuzabyara nka ka gatungora kamugire ku kazi. We sister. Bimeze bite? Bimeze neza. Ndabona umeze neza pe. Amakuru? Amakuru ni meza. Cya twari duhagaze hariya nyine utunyuraho. Cya numva ndakwishimiye pe. Mwanyishimiye cyane. Mbese wampaye akanimero kawe, nari ndi kujya ku kazi gusa nahita nkomeza n'ubundi nkakajyaho. Shyiramo akanimero kawe hano. Nakwishimiye, ndashaka ko byibura kuwa gatandatu twasohokana cyangwa kuwa gatanu. Turabipanga pe, kuwa gatanu twasohokana nta kibazo. Tena nanjye reka ngere ku kazi turi kumwe, ndaza kuguhamagara tuganire. Sawa. Sawa. Mana we umeze ute? Mahoro. Umeze ute? Mana we, ibisabo n'ibisabo. Ni akazi kenshi cyane, akazi kampanye kenshi iki wahora n'iki, ariko umeze neza ndabibona pe, ibisabo n'ibisabo. Abasha kubasanga umeze neza pe cyane. Oya ntabwo nabuze, ni akazi urumva, gusa ko kugira ngo weke ko nkwitayeho ku cyumweru dusohoka. Oya, ku cyumweru ni kera, shaka undi munsi. Ntabwo ari kera nyine, usubise ko mfite akazi, mba mfite akazi, reka weekend nyine aribwo dusohokana, sibyo? Nari ndagutegereje. Sawa, turi kumwe. Sawa, uze kumvugisha. Yewe nzabikubitira ibyo bintu. Ando madamu azi ngo mvuye ku kazi byahehe byoka, ahubwo nabonye ibyana bagiye ngiye. Sheri. Karame. Zana inkweto zifunguye sha. Wiri utese? Nta rwose wanyirengagije wagira sindi n'umugabo wawe, ariko ntacyo. Ahubwo wowe iki gihe nikiguriye ku kazi. Oya sha, akazi kaba kabaye kenshi, jyana mu nzu kaze, nabwo nanjye nizire mu nzu njye kora ko hari ikintu cyaraye. Maze ugiye? Nje hano. Nje kugira ute? Nje kureba umugabo wanjye. Ubwo se wowe waje kugira ute? Njye naje gusura sheri wanjye. Ntacyo. Ubwo buriya sheri wawe buriya baraturanye. Ngo sha ntacyo. None se madame, nawe uje hano kuri uyu muryango? Sheri wanjye aba hano. Ahubwo se wowe? Wasanga babana buriya. Madame mwiriwe? Mwiriwe. None se mwarimu ari he? Arimo hano? Nawe uje kureba mwarimu se? Nje kumureba nyine, none se urabona ntaje kumureba ngo tujye ku gipimo? Sheri wanjye. Iki? Muri abahe se? Urumva mumbariza umugabo. Umuki? Ndakubajije ngo mwarimu hano arimo? Mushobora kuba mwibeshye. Ntabwo twibeshye. Aho se si kwa mwarimu? Mwarimu arimo cyangwa ntawe urimo? Ngende madamu mwawe. Make? Manyaki? Hadamu mwarimu. Hanyuma se ngiye nkabiki? Ariko se noneho nari umuntu nk'izi mbwera ziturutse he? Mwarimu wamutubwiriye se akaza wasanga atava. Mwarimu ni benshi. Mutubwirira aza wasanga n'umugabo wanjye gusa. Ngo nta kibazo mutubwira umugabo wawe. Wasanga hariho benshi. Twatwaye. Hari umushyitsi bari kumwe hariya muri jaride. Reka njye kumubabwirira. Ibyo nta kibazo. Ahubwo ubwira banguka. Ihute we, ihute njyewe nakeneye cyane. Ibipimo. Sheri! Ibipimo by'iki? Ni ibya malariya, ni iby'igituntu, ni ibya covid. Sheri! Ndakumva mada. Ngwino hano. Mada, ndabona ufite abashyitsi. Kandi ari abawe ngo mujye ku bipimo. Ibipimo by'iki se? gupima ngende muganga. Chéri yaje kuranga tujya ku gipimo. Kuri wese. Gira vuba tugende. Ni ibya Covid cyangwa ni ibya malaria? Subwo wifashe ute? Umunsi duhura byarangiye unteye inda. Usa ntabwo uri kubibona. Sha, sinerinda ku manywa generinda nijoro. Baza madamu, iyo ngiye ku kazi nzisiga mu rugo. Ugiye kuvuga ko nanyu utayeneye kubera ko twahuye ari ku manywa. Tuza sha, nese urumva nyine ku manywa nerinda. Ye sinerinda ku manywa, baza cyomoro twahuye ku cyomo ngwino. Twahuye ku manywa sha tuza. Ari muse bigenze bite? Basha ngo nateye inda mba numiwe, ngo namuteye inda kandi ubizi ko twahuye amanywa sha. Nuwe se ngo ati. Nagize ngo nanibeshye, ubuse se mwari kumwe? Twari kumwe se ko naguteye inda. Cyagiye duhura akanya kanimero akansaba no guhura hariya ni waruhari. Gabanya imikino ya kiboyi urumva noneho tworoshye ibintu. Ngo dumuboyi se watireta n'umuboyi nkeneye indezo urayima cyangwa ntabwo uyima? Yo kurera iki? Yo kurera umwana wawe ntwite. Nakubwiye ko natirinda ku manywa. Bitebye urama indezo cyangwa ntabwo urubanza.